Iri funguro rero murabona ukuntu risa rirasa neza ni nako riryoshye rero inyama z'inka n'ibirayi bitetse uko nguku biba biryoshye cyane pe biba bifite icyanga. Hello, hello friends and family, mumeze mute? Ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye. Nisereye ko Uwiteka akomeje kubarinda kandi abatameze neza mukomeze kwihangana, Uwiteka abagirire neza abiteho muri byose. Murabona rero ntangiye nkati inyama ni imvange, iyi ngiyi ni inusu. Ngiye kubereka ukuntu wateka iri funguro riryoshye cyane, harimo ibirayi, harimo inyama, harimo imboga, mbese ni ifunguro ryuzuye. Ku bantu bashyashya rero, njyewe nitwa Lede, niba uri kureba iyi video warakoze subscribe, turagushimiye cyane. Niba nawe uri kureba iyi video utarakora subscribe, please turagusabye yikore kugira video yose twaprodinze ujye uhita uyibona mu ba mbere. Murabona rero ukuntu ndi gukata inyama, ndi gukata ntoya ziringaniye. Ku bantu bashyashya rero hano kuri Lede TV Show, ducishaho amavideo atandukanye, ndi kubereka uko wateka indyo zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye, ama vlogs, ama stories, imikino n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Inyama rero ndangije kuzikata, nzishyize mu isafuriya ndazitekamo, nshyizemo amazi atari menshi cyane aringaniye, ngiye kuzibiza. Ibindi rero bimwe mu byo ndi bukenere ni ibingibi byose biri aha, ahangaha ni ibirayi, aka ni agateka inyama, izi ni sereri, nkagira karoti imwe niyo ndakoresha n'aya mapuwalo, izi ni inyanya, utu ngutu ni udupersil, n'igitunguru kimwe na pavuro igice na tungurusumu. Noneho hano hari na salisa nayo ndi bukoreshe. Ubwo ibindi ndi bwongeremo bitari aha ngaha nabyo ndabibereka umwanya wabyo ugeze. Ngiye gutangira rero nkata ibirayi, ndakata bitoya biringaniye, ndagenda nkikatamo kane. Niba rero uri kureba iyi video hari indi nteko runaka ushaka yuko nazabatekera, ubinyandikire muri comment nzayibatekere. Ngiye gukata karoti, ni uku nguku ndi buyikate, tugiye turinganiye. Noneho ngiye gukata puwaro, nayo ndakata dutoya. Ngiye gukata na puwavuro, ndi bukate uturinganiye ariko tutari dutoya cyane. N'igitunguru nacyo murabona ukuntu ndi kudukata tutari dutoya cyane. Noneho ngiye gukata udusereri na persil.
Ngiye kurapa na tungurusumu. Inyanya nazo ngiye kuzihata ubundi nazo nzikate. Ngibi byose rero narangije kubitegura, ubundi reka ndebe ko inyama zaheye. Ariko ntabwo ntegereza ko zishya cyane kubera n'ubundi ndongera nziteke. Nshyize rero isafuriya ku muriro, nsutsemo amavuta make yaringaniye, noneho ngiye gusukamo za nyama. Ngiye kuzikaranga nizitangira guhindura ibara nibwo ndi bushyiremo tungurusumu. Zahinduyeho ibara gake, ngiye kuba nshyizemo tungurusumu nkomeze nkarange. Noneho nsutsemo za karoti, puwaro, igitunguru na puwavuro. Ngiye gushyiramo na ka gateyi. Ngiye gushyiramo n'umunyu. Izi ngizi ni twa dusereri na persili. Nshyizemo na za nyanya. Noneho ngiye gushyiramo ya salisa, ariko ndashyiramo igice ntabwo ndayishyiramo yose.
Aha bigeze rero ngiye gusukamo bya birayi mbanze mbikarangane akanya ubundi nshyiremo n'uturongo tw'amafu. Iyi ngiyi ni coriander, iyi ngiyi ni paprika, ngiye gushyiramo rero na beef masala. Ngiye gushyiramo na royiko. Noneho nshyiremo na black pepper. Noneho rero ibirungo by'amafu ndangije kubishyiramo nta gisigaye. Kubera nashyizemo bya birayi ngiye kumanza nkomeze mvange nkaranga byibura nk'iminota ibiri. Noneho ngiye gusukamo amazi ariko nkoresheje ya mazi nabirishije inyama. Na yari yasigaye ntabwo yose yari yakamye. Noneho ngiye gupfundikira ntegereze bishye ndagaruka mbereka byahiye. Ngibi rero byahiye murabona ukuntu bisa birasa neza. Noneho rero ukuntu biri guhumura cyane. Reka narure ku isahani mbereke noneho biri guhumura cyane pe. Urabona ko ni ifunguro ryoroshye kuritegura kandi biraryoshye pe. Noneho ntabwo ari ibisosi cyane, nta nubwo byumagaye. Murabona ukuntu bimeze, biteye apeti, bimeze neza, n'utunyama twari tworoshye. Mwakoze kubana nanjye rero muri iyi videwo. Uwiteka akomeze kubarinda no kubagirira neza. Ndabakunda mwese. Ciao ciao.